Hello, mumeze mute? Ndabashuhuje abantu bose bakunda iyi channel, cyane cyane abantu bakomeje gukora subscribe, abantu bakomeje gukanda like, ndabashuhuje, abantu bakomeje kutubwira uko mubibona muri comment, ndabashimiye. Rero tugiye guteka isosi y'amashu. Abantu benshi bakunze kuvuga ngo iyo badafite ibishyimbo ngo ntibateka, ngo cyangwa ibiki n'ibiki, ariko ibintu byose ushobora kubikoresha. Tugiye gukora rero isosi y'amashu. Okay, dufite karoti ebyiri, dufite intoryi, dufite ibitunguru, dufite ishu, dufite puwavuro, dufite inyanya ebyiri, dufite na sositomate na magi. Ibyo ngibyo byo ni ibisanzwe. Yego, dushyizemo ikiyiko cy'amavuta, dushyiremo karoti, dushyiremo intoryi, dupfundikire. Noneho iyo intoryi na karoti bibaye nk'ibyenda gushya, ushyiramo amashu. Hanyuma tugaragure, waguma ukagaragura. Njyewe mba nashyizemo rero amavuta makeya, utagaraguye byashirira. Wow! Noneho iyo umuntu abonye amashu abaye nk'ahindura ibara, ushyiramo puwavuro, ukagaragura, ushyiremo ibitunguru byacu nabyo, ibitunguru by'umutuku, hanyuma tubivange neza. Noneho kubera mba nashyizemo utuvuta duke, ushyiramo akunyu gakeya kugira ngo bizemo amazi, ubundi ukagabanya kugira ngo bitababuka, bishye neza. Ushyiramo akunyu gakeya, ubundi ugapfundikira, ukarindira ko bizamo amazi. Noneho iyi mboga zacu zenda gushya, uhita ushyiramo inyanya. Kubera zajemo amazi, ngaruyemo umuriro mwinshi. Reka rero mfundikire kugira ngo zino nyanya zibanze zorohe, mbone kubivanga. Inyanya zoroshye rero urabanza ukazicucuma gutya kugira ngo zibanze zinoge. Inyanya rero zonyine ntabwo zihagije kugira ngo isosi ibe neza. Reka nshyiremo sositomate. Sositomate nyishyizemo, ariko sositomate ntabwo aba ari ngombwa ko ushyiramo nyinshi. Ikindi kandi si ngombwa ngo uhitemo runaka, salisa, sorwato n'andi moko. Uhitamo izina wowe ushaka, uhitamo ubwoko ushaka ubukunogeye. Ariko harimo udusharira nyine, uhitamo akeza. Aha amashu arasa neza cyane. Noneho reka dushyiremo kibe magi ebyiri. Okay, imboga ubwazo zahiye, ariko ibi birungo nshyizemo nyuma ntabwo byahiye. Ngiye gushyiramo utuzi dukeya two kugira ngo bibashe gushya neza. Dusutsemo amazi makeya kugira ngo biriya birungo byacu bindi bishye, n'imboga nimba hari n'akatahiye neza gashye. Noneho turavanga gahoro kugira ngo ishu ryegerane. Ubu rero tugiye gupfundikira. Wow, ishu ryacu rirahiye, rirasa neza. Okay, ishu rirahiye, isosi yacu imeze neza. Wow, ishu ryacu rimeze neza, ryahiye, murabibona n'ukuntu rimeze neza. Okay, mukomeze mukore subscribe, mukore like, mukore share, mukore na comment. Ndabakunda. Ciao ciao. Mukomeze mudushyigikire, naho ubutaha ku zindi video tubateganyiriza ibyiza byinshi, naho ubutaha. Murakoze cyane.